Tandukana no guhora uribwa amafaranga muri betting. Twabaza ni website nziza yitwa oyebet.com aho tubahereza prediction enye buri munsi ziba zifite kugeza ku kigero cya 90% cyo kuba zatsinda. Kugira ngo ubone izi prediction rero uzibonute. Ibiciro ni bya bindi ntago byahindutse, ni urafata bonoma yawe y'icyumweru kimwe ku mafaranga 3000 ndetse ni ukwezi ku mafaranga 15,000 ubundi nawe winjije mu muryango mugari wabatsindira amamiliyoni bayakuye muri betting ariko babikesha oyebet.com. Amahirwe masa rero ni muze kuri oyebet.com. Ku bindi bisobanuro ratwandikiye kuri numero muri mabara kuri za screen zanyu cyangwa uje muri description iyi nkuru uraza kwasanga link ya oyebet.com ubundi winjire. Igica munsi cyo kuwa mbere tariki 21 z'ukwezi kwa munane. Amakuru yo ni menshi cyane muri sport ariko uko yakomezaga kugenda avuga twakomeza kugenda tuyabagezaho. Rero tubazaniye amwe mu makuru agezweho aya masaha. Amakuru agezweho rero nari muri equipe ya Upper Football Club. Upper Football Club mu masaha yasize yamaze gutangaza abakapiteni bayo ubashyashya. Kapiteni bo gusimbura Tadeo Luanga nyine wari waturanyijwe mu minsi ya mbere hamaze kuba rwose hamenyekana abandi ba kapiteni bayo bagira kuri babiri bashyashya. Inyemera tuze kubirebera hamwe ndetse tuze kurebera na hamwe na zimwe mu ntwaro ebyiri zo muri ekipe ya Upper Football Club zigomba kumanuka. Imwe yo yamaze kuba igira hano mu gihugu cy'u Rwanda tariki 14 z'uku kwezi, we yageze hano mu gihugu cy'u Rwanda arimo arakora imyitozo. Undi nawe arimo kugenda avugwa, we ntabwo aragera hano mu gihugu cy'u Rwanda gusa, umwe we yamaze kuba hagezigira ndetse ko nababwiye igihe agera hano mu gihugu cy'u Rwanda twarabibabwiye. Ariko harandi makuru nyine tumuzanye tubazani, harandi makuru tumufiteho none, ntabwo dusubiyemo inkuru twabagejejeho ahuko yuko harandi makuru mashyashya arimo kugenda amuvugwaho. Bamwitaga ndaza kumubabwira izina rye, ndaza gukora muri archive ndaza kuryibuka. Nanone kandi harimo kuvugwamo undi mukinyi w'izina ritaremereye, cyo nakubwira cyo mu myaka itanu amaze muri ekipe ye, amaze kwitsindira ibitego bigera ku 9. Ubushize kumuzane ngo ni igitego kimwe ni igitego kimwe n'ibice nka bitandatu ku mwaka. Ubwo sinzi uwo nguki yabaje kongera muri ekipe ya Upper Football Club, gusa reko reka dukomeze tubitega amaso turebe. Turekeye kumucira ka rutega taraza, ndaje kuba mbikuvira muzindi muzingo nkubyire by'umukinyi. Ni nako kandi kuri uno munsi ekipe ya Upper Football Club yamaze kubisohora itangazo, ndaza kubwira bimwe mu bikubiye muri iri tangazo nyine. Natekereza ari byo ngibyo turi buze kugarukaho. Reka nanone mbonereho ngo uhereze ikaze wowe mushyashya udukurikiye ubwa mbere kuri Cvérité TV. Ya nimba rero ubwa mbere ibuke urebe ku munsi ya video kuri gutukura cyangwa se iri mu ibara ry'umweru ufite na telefone ufite, ya subscribe ubundi uyikandeho uze kuba winjiye mu muryango mugari wadukurikira umunsi kuwundi. Wahisemo neza nanone kandi nawe usanzwe kudukurikira utirakanda subscribe, iki nicyo gihe cyiza cyo kuyikanda kugira ngo dukomeze twibanire umunsi kuwundi. Nyemerera twinjirane mu makuru yo muri ekipe ya Upper Football Club, nta kindi kintu nshaka kuyavanga nayo. Tubanze dutangirire kuri aya makuru nyine yuko babonye kapiteni mushasho wo gusimbura Tadeo Luanga. Kapiteni mushasho yamaze kuba aboneka, ariko reka tubanze dutangirire kuri izi za transferi. Rero hari tariki 14 ku isaha y'isayine nibwo ikanombe hamanutse cyangwa se indege yamanutse irimo umusore witwa Prince. Uyu Prince akaba ari umusore rwose wabonaga ko afite icyo aje kongera muri ekipe ya Upper Football Club, gusa twaje kumenya ko amakuru ahari uyu musore Prince yaguzwe n'abafana nyine, akaba yaraguzwe n'abafana nkuko bya komeje kugenda bitangazwa ndetse binagarukwaho n'ibitangazamakuru bigiye bitandukanye. Ni yaje kugurwa nyine n'umugwizatunga cyangwa se umwe mu bantu bafite amafaranga menshi bahari ya Irubavu, n'umukire witwa Kadafi. Bityo bakaba barabanje kubisaba ubuyobozi bwa ikipe ya Upper Football Club.
bamaze kubisaba ubuyobozi bwa ekipe ya Pere Football Club burababwira ngo nimba mushaka kugura umukinyi mugende mu murambagize mu muzane nyine uwo aze kuba ari umukinyi w'abafana. Ibyo barabikoze baragenda bazana uwo mukinyi nyine maze kuba mbabwira Prince, ariko ubuyobozi burababwira ngo ntabwo tureta tumushyira mu kibuga kuko nta buhanga buhambaye mufite mu kugura abakinyi, turabanza aze akora imyitozo tumusuzume turebe nabahamye umupira koko turamusinyisha. Abantu benshi bakomeje kwibaza impamvu atarasinya bitaratangazwa ko yasinye. Impamvu rero nta yindi, niyo mpamvu twakubye ngo tumufiteho amakuru mashya. Amakuru mashya dukura hari ishorongi yuko uyu mukinyi hari umunsi umwe atagaragaye ku myitozo, ntumbaze ngo byari byagenze bite ya Apple Football Club. Gusa igihe ari kingenzi cyo kwizera yuko na n'isi saha aracyari hano I Kigali ndetse arakora imyitozo muri ekipe ya Apple Football Club nyine buri munsi, uretse uwo munsi umwe nyine atagaragaye ku myitozo ya Apple Football Club. Ikiriho aracyari nyine muri test na nyine umutoza naza kumushima araza gutereka umukono ku masezerano. Uyu musore bivugwa ko yakinye muri Azam Football Club, murimo muramubona kuri za screen zanyu n'ufashe akavarizi wambaye hejuru agapira kagiye gusa umutuku, murimo muramubona neza cyane n'uwo nguwo. Nyemerera ibye tubisubikira aha ngaha turakomeza kugenda tubikurikiranira hafi, ahuko twerekeze ku yindi transferi irimo kuvugwa yatangajwe n'umunyamakuru Akiseri Rugangura abinyujije kuri Instagram yiwe. N'umunyamakuru wa Radio Rwanda muramuzi, namwe mujye kuri Instagram yiwe murebe bwose. Ni transfer ndatekereza ko ari we wayizanye ari uwa mbere. Gusa nta hantu henshi yakomeje kugenda ivugwa, ariko ni umusore witwa Reoni Moro akomoka mu birwa bya Trinidad ndetse na Tabago, yamaze ngo bivugwa ko yamaze kumvikana na ekipe ya Pere Football Club. Rutayizamu nimero 9 afite imyaka 23 y'amavuko, afite metero 1.75, akina muri ekipe y'igihugu iwabo, akaba yakinaga muri Defense Force hagati ya 2014-2022. Nkuko nakomeje kugenda mbibabyira imyaka 5 yatsinzemo ibitego 9 byonyine, bivugwa ko akangaje kongera imbaraga mu busatirizi muri ekipe ya Pere Football Club. Kandi ibi biravugwa muri ekipe ya Apple Football Club navugwamo undi munya Senegal nimero 10 ngo ushobora kuza ngo nubwo amahirwe ngo we atari match. Ikindi wamenya kuri uyu musore muravugwa muri ekipe ya Apple Football Club, ikindi wamumenyaho twagaragaje gucukumbura tumwe mu tuntu nyine umwe mu makipe yaba yaranyuzemo, yanyuze mu makipe ya North East Star, anyura muri ekipe ya Mutura United, anyura muri Defense Force, anyura muri ekipe yitwa Manispar, zose zahariya iwabo nyine mu bigwa bya Trinidad na Tabaco. Ni byo ngibyo twaba tumubatangarije kuri uyu rutagezamo witwa Reon Moore. Murimo muramubona neza cyane rwose ku mafoto, wambaye utuntu tw'umutuku, murimo muramubona ni urabona ko ari umusore w'ijiga, ariko na wamenye ka dukomeze tubihanga amaso. Reka tuze turebere hamwe aba kapiteni ba ekipe ya Apple Football Club bashyashya, abo nta bandi ni uwitwa Fitina Omborenga uzungirizwa na Erdin Ar Shaibob Abdurrahmani. Aya makuru amenyekanye ku isaha y'isa 6:40 z'uyu munsi wo kuwa mbere, ni mu masaha y'igicamunsi nyine, ubwo twebwe babyina amakuru abarimo bavuga muri iki gicamunsi ugomba kugenda twibandaho.
simbura Tadio Luanga niyo makuru gose yakomeje kugenda atangazwa byavuzwe ko Tadio Luanga nyine yari kapiteni w'agateganyo ngo ntabwo yari yashyizweho burundu kadukomeze tubihanga amaso turebe ukuri guhari ngo nukuhe ariko ukuri guhari nuko tubazaniye mukomeze mugire ibihe byiza Inivrete TV ndabashimiye.